Nongeye kubasuhuza abanyarwandakazi aho muherereye hose, ndabashuhuje nimukomere, ndabaramukije rwose aho muri hirya no hino mu buhungiro, mu bihugu bitandukanye. Nongeye kubaramutsa kuko nari maze iminsi tutavugana, ariko uyu munsi nje ngo tugirane inama cyangwa se twungurane ibitekerezo ku cyatuma dutaha iwacu muri gakondo, cyane cyane kureba ingamba twafata kugira ngo tubone uko twataha iwacu, tureke kwitwa inzererezi nk'abatagira iwabo. Nifuje ko tuza kuganira ku buryo butandukanye, ku banyarwanda nanone bari mu gihugu mo imbere n'abari hanze yacyo, cyane cyane ku bijyanye n'abanyarwanda babona ko guharanira gutaha muri gakondo bo bitabareba. Hari ababona ko rwose bitabareba, ndetse ukabona ko bo ntacyo bibabwiye, ndetse ukabona batereye agati mu ryinyo nk'aho wagira ngo gakondo barayihebye burundu. Cyane cyane hari ababiterwa n'imibereho myiza bifitiye, ugasanga imibereho myiza abona yibereyemo imuteye kwibagirwa gakondo, akagira ngo ahantu ari ni iwabo cyangwa kumva ko yashyikiriye, ariko burya ntabwo ari byo, kuko igihe kiragera umuntu wese akabazwa iyo aturuka cyangwa se akaba yasubizwa iyo akomoka, kandi bwa bukire cyangwa se bwa butunzi ntabwo bushobora kumurengera cyangwa se ngo bugire icyo bwamumarira. Na cyane cyane yuko burya iyo wanze gakondo, icya mbere uba wiyanze, cya kabiri wanze na bagenzi bawe. Birakureba rero, nubwo wabyirengagiza birakureba, kuko abo bana bazakubaza aho bakomoka, aho ukomoka usanga kikubereye ikibazo. Icya kabiri, hari n'abafite akazi keza aho hanze, agahita abona ko akazi rwose yakaguranye gakondo, bigatuma atibuka ko akwiye kuzataha iwabo. Mwene abo kandi niyo yumvise hari uwapfuye, we yumva ntacyo bimubwiye, kubera ko aba yumva mwene ibyo ngibyo bitamureba, n'ababijyamo batakagombye kubijyamo. Ndetse ni nabo bakunze guca ya migani ko aho umuntu aririye ko haba hari iwabo, kandi ko aho umuntu atungiye ari iwabo. Kenshi ugasanga rero ntabwo bene abo bantu ntibabyitayeho. Hari n'abagira amahirwe bakiga, yarangije kwiga kumva ko ubwo yize kandi akaba afite n'akazi, rimwe na rimwe kandi n'igihe yiga akabona n'akazi, ko ibyo bitanamureba gutaha muri gakondo, ndetse no kwibera ahantu heza, akabona muri make ubuzima yashakaga n'ubundi ari iwabo, n'ahandi arabufite, ariko kenshi akirengagiza ko n'ubwo abufite atari iwabo. Niho uzasanga rero bareba bakabona abari guharanira gutaha muri gakondo ari bambuza uko ngira, bakabita bambuza uko ngira, bakabita abantu b'imburamukoro, ndetse bakumva hari n'uwishwe aharanira impinduramatwara, bakumva niwe wizize. Nyamara siko biba bimeze, bene data bavandimwe. Buriya iwanyu ni iwanyu, kandi buriya ntibindeba ivamo birandeba. Buriya gakondo ushaka kwirengagiza ukashaka kubiharira nankana, nawe niyawe kandi irakureba byanze bikunze, kuko nudahaguruka ngo mpaguruke n'uriya ahaguruke, n'ubundi ejo bazanyica nawe, ejo bundi nawe bakugereho. Ntibindeba ivamo birandeba rero. Hari igihe kimwe imbeba yabaga mu rugo rw'umuntu, hanyuma baza kuyitega umutego bita rwagakoco cyangwa se akamashu. Imbeba iyo urebye uwo mutego iravuga iti akanjye kashobotse, ijya kwitabaza inshuti n'abavandimwe babanaga muri urwo rugo. Urwo rugo rwari rurimo isake y'inkoko, harimo ihene y'isekurume, rurimo n'ikimasa. Iragenda ihera ku isake iti mwana wa mama ngwino ndwaneho, banteze umutego hariya, kandi uriya mutego nta wundi uhiga, ni abana banjye nanjye ubwanjye. Ati wowe wagenda ugakubita n'amababa, uriya mutego ugateguka. Isake iti ibyo ntabwo bindeba, uzirwaneho, nutirwaneho ni akazi kawe. Sinabuzwa kujya kwitorera kwishakira ibyo ndya, ngo ngiye kwivanga mu bibazo byawe, ibyo birakureba. Isake iranga. Imbeba iragenda itakira isekurume y'ihene. Sekurume iti ntabwo ibyo bindeba rwose, ibyo ni akazi kawe, nushaka uzapfe, ubundi ni yewe wakubwiye ngo ubeho gutyo muri ubwo buzima. Ibyo birakureba, ntabwo iyo mitego bayitega batindi igihe nk'ihene, ubona mpurira hehe na biriya bintu. Sekurume nayo iranga irigendera. Imbeba iragenda yitabaza ikimasa iti waje ugakandagira muri kariya kantu banteze hariya, nubwo bakandagizamo ikinono, ko kahita gateguka, mwana wa mama nanjye nkabona amahoro n'urubyaro rwanjye.
ikimasa kiti warasaza ariko menya nta bwenge ugira. Ngewe ubona biriya bindeba. Imbeba bibiri uko ibigenza, abavandimwe batatu yari yitabaje, bose habura n'umwe wayitabara. Iragenda ibwira abana ati mwabana mwimanike mu rusenge. Ntihagire umwana umanuka ngo arajya gutora hariya hasi, ibintu byakomeye. Imbeba ibaye aho ngaho, ngo bigere nijoro rero haza kuza inzoka, ifatwa muri ka kamashu, ariko ifatwa igice cy'umurizo. Noneho nyir'urugo abyuka kureba ko ari imbeba ifashwe. Abantu ba kera rero ntabwo bararaga bambaye, ngira ngo sinzi abo ngubu ahari. Abyuka uko yakaryamye, inzoka ihita imudoma ku bugabo, imurya ku bugabo. Imaze kumurya umugabo ati sinzi ikintu kindiye. Umugore arebye abona umugabo yabyimbye. Umugabo mu minota 10 yari amaze gupfa. Bukeye mu gitondo umugabo aratabaza. Amina umugore amaze gutabaza, haza abantu aba hafi n'abakure. Aba hafi bamaze kuhagera bati mu gihe tugitegereje abakure, mureke tube tubaze iriya nkoko yo kwakira abashyitsi. Ya sake barayibaze. Mu gihe abandi bari mu bihugu bya kure cyane batarahagera na ba nyir'umuryango, ku munsi wa kabiri mureke tube tubaze ya sekurume. Sekurume barayibaze. Abakure bamaze kuhaza, igihe cyo bamaze gushyingura, igihe cyo kuzava ku rupfu, babaze cya kimasa. Imbeba yisigarira mu rugo yidegembya. Ikimasa cyarabazwe, inkoko yarabazwe, isekurume yarabazwe, imbeba irasigara. Nibindeba rero ivamo birandeba munyarwanda kazahuri. Icyo nanishatse kukwigisha muri iki gitekerezo nawe uracyumva. Kanyarwanda aho uri hose birakureba, kuko nureba nawe niwe bishya bishira. Ariko hari inama inzanye kugira ngo nkugire inama witabare, nanjye nitabare, duhuriza hamwe guhuza imbaraga kugira ngo twikureho iriya ngoma y'igitugu y'uriya mwami w'umugome, umwakagara ariwe Kagame. Hari ibyo usabwa rero gukora, kuko nutabikora n'ubundi ibyawe biraza kurangira nk'ibya cya kimasa, nk'ibya ya nkoko, nk'ibya ya sekurume. Cyane cyane ndashaka kongera kubwira abantu nanone bari muri ya Rwanda, ari rwo twise u Rwandagaye, cyangwa se urwataye agaciro, cyangwa se kitakiri igihugu ahubwo cyahindutse igihuru bitewe n'abagihinduye cyo, ko aho umuntu asigaye arushwa agaciro n'ingaryi. Nongera nkwibutsa yuko ari wowe nyiri kwigobotora ingoyi mbi ya gihake na gikoroneze. Ni wowe ubwawe ukwiye kubyigobotora, nta wundi, nta uzahamagara uretse wowe ubwawe. Ukwiye kuvuza induru, na Karora akavuza induru, na Kanana akavuza induru, na Sabimana akavuza induru, na Nsengumuremyi akavuza induru, Sindikubwabo akavuza induru, Todora akavuza induru, twebwe twese tukavuza induru. Hanyuma abantu bakaza kureba igitumye dutera induru, tugasobanura ibyatubayeho, hanyuma ukuri kukajya habona. Naho kwicecekera ugakomeza kwicisha abanyarwanda bagenzi bawe bari hanze n'abari mu gihugu mw'imbere, ngo nukugira ngo uhakwe. Ntabwo mwese muzaba babampora iki, kandi abampora iki biri ari gukora natihana azabibazwa. Bampora iki we ari gusorovinga, ari gushaka kugira ngo arebe ko yaguma kumbe akomeze gukomba isupu ya soya yumiyeho. None se uricisha bene so ugafata imbunda ukajya mu mashyamba yakwica abanyarwanda. Abari ujya guhiga muri Kongo hari umuzungu wabonyemo, si abanyarwanda si bene wanyu. Uri gufata imbunda ukajya kurasa papa wawe uri muri Kongo, ukajya kurasa so wanyu, ukajya kurasa abavandimwe bawe, nyokoro mukajya kumurasa nta n'isoni, ngo ni umwanzi w'igihugu. None se umuntu wanga ibibi mukora ahinduka umwanzi ate? Erega ntabwo igihugu ari Kagame. Mubanze mubyumve neza munasobanukirwe. Iyo bavuze igihugu ntabwo baba bavuze perezida. Igihugu ni abaturage bagituye. Ko perezida nubwo atabaho igihugu cyabaho, ariko igihugu ntabwo cyabaho kidafite abaturage. Perezida adahari igihugu kibaho, ariko abaturage badahari ntabwo kiba igihugu. Kuki umuntu umwe mwamuhinduye ikigirwamana akaba amarishije abanyarwanda mukamushiriye mu rwobo mwese muri kurwicukurira nka bwa butumwa twabahaye ubushize?
hatanga mituwere ngo uri kwivuza nawe uri kugura amasasa azarasa ba bene wanyu. Ikigega agaciro ngo nukwesha agaciro sura urabona ugafite urararira inyanya nazo zidashyitse, iyo bukeye uravuga uti ntibwira, bwakwira uti ntibucya, warangiza ugakomera amashyi Satani. Yewe kanguka, ni wowe utumye ibi byose bigera ahangaha kubera impamvu zawe bwite nubwo babakubitsemo. Ikindi kandi ntabwo akwishimiye uwo mwami w'umugome, ntabwo akwishimiye. Nongere mbikubwira ngo ntabwo akwishimiye, nta nagushaka. Ibyo ashaka gukoresha namara kubigukoresha azaguhindura nk'ingorofani. Narabwiye ingorofani yubaka inzu, ariko irangije kubaka inzu nta nubwo yakandagira muri saro. Komeza wubake iyo karinga uyikomeze, hanyuma nyuma yaho niwe bazajugunya ku gasozi, ndavuga muri gereza cyangwa mu cyobo bakugaburira ingona. Ese aho mu mujyi aho ngaho muri Kigali hari ahantu mwabonye isoko ry'ahantu bashora imigano ku buryo abanyarwanda mumaze gutera imbere kubera ko yabatereye imigano, yabazana igihingwa cyo guhinga imigano kuri za Nyabarongo, mukaba murya imigano n'imifatangwe n'amabobere ngo muzaje ngo muri 2020 ngo umunyarwanda ngo azajya arya ngo amakaroni ngo ava mu migano. Koko niyo tugezaho kurya imigano koko? Umunyarwanda agezaho kurya imigano? Umunyarwanda yaratunzwe n'ibijumba, amasaka, ibishyimbo, inkori, ibinyobwa, tunzwe n'imyumbati, tunzwe n'ingano, tunzwe n'umuceri. Umuceri werega mu Bugarama cyangwa gukira gishanga cyose ntiyakibatse, ngo kubera ko ngo abahingagamo ngo bashobora kuba ngo bafashaga ngo abarwanya leta y'u Rwanda. Leta y'u Rwanda bayirwanya bate ubundi? Kuki buri gihe ihora yumva ko bayirwanya bate? Nta muntu urwanya leta ubaho, ahubwo umuntu arwanya amafuti akorwa n'abiyitirira ubuyobozi, n'abiyitirira ko ari abayobozi. Nta muyobozi rero urwanywa, kuko umuyobozi abakora ibyiza, ahubwo abiyitirira ubuyobozi nibo barwanywa kubera amafuti bakora muri ka gatsiko kabo. Uko rero niko FPR iri gukora, yitwaje igitugu, ubwicanyi no gukanga no gushimuta no guhotora n'uburozi. Urakomeza kubakina imbere ngo uri kubafasha batanakwishimiye. Ubundi niba ni nk'umwana urerwa kwa mukase, nubwo wavoma amazi angana iki cyangwa ukazana ugatora inkwi zingana iki, aranga akaba mukaso. Muri kwa mukaso ariko ntabwo muzi ko ariho muri, murakubitirwa ku mazi yavomwe namwe. Wowe ukumva yuko kubohoza igihugu hari abandi bireba, aho amashyamba nibo bireba. Nyamara buriya nabo baje kubaho ngaho byababera nabo ni abanyarwanda, ubuzima ubamo nabo babubamo, ariko bemeye kubibihara amagara. Ariko wowe nta kintu uri gukora kugira ngo dutahe. Haguruka rero, mpaguruke munyarwanda kaza uri hose, uhaguruke kandi ufite icyo bita ibakwe cyangwa se ingoga, ufite n'umwete, nta gutinya, kuko ibyo ngibyo utinya n'ubundi nibyo bizagutikura. Nongere mbwira urubyiruko ruri hanze, urubyiruko rwagize Imana rukagera hanze cyangwa rwavukiye hanze, uragira Imana ukiga mu buryo bwose wigamo, ukabona urarangije, warangiza Kabarebe akohereza za ntore ziwe za diaspora akaza kubigisha ngo muri garukurebe, ngo uzaze kureba u Rwanda. Garukurebe ubugarutse kureba ibiki? Abagarutse harya baracyariho? Abagarutse baracyariho? Ninde wagarutse kureba akaba kiriho watubwira, ukavuga uti ngiye kureba runaka, bamuhaye akazi bameze neza, wenda nanjye bakama. Banyarwandakazi, cyane cyane namwe rubyiruko muri gushukwashukwa na Kabarebe, mwibagiwe amagambo yavuze ejo bundi yuko urwo rubyiruko agiye kurutoragura kandi rugiye gushakwa n'urundi rubyiruko ruri mu Rwanda. Niyo mpamvu barahaguruka bazanye amadolari, bakabaryoshya, bakabazanira utuntu, bakazana abo bakobwa basize amavuta, bakazana abakobwa bazi guseka. Wamureba ugahita ubona ko u Rwanda rwateye imbere. Koko rwateye imbere ku gafuni, ho nugeraho barakagukubita. Ntuhaguruka ugende, ndabizi n'umujya mwumvira inama, ariko wumviye inama ntacyo waba. David Shukuru bakunze kwita Mbuyi yishwa ziziki. Umuntu akwiriye mu by'ukuri gufotora amafoto y'umuntu niyo yari kuba ari we wayafotoye,
abantu biyambitse ubusa ku bushake ngo ni abana b'abantu bakomeye. Abo nta abana b'abantu bakomeye ahubwo ni abana b'ibigoryi. Abana b'abantu bakomeye se batagira umuco babaho. Tujye tuvugisha ukuri. Murafata ibintu ngo ni abana b'abantu bakomeye. Sinzi abo numvise nabonye baranditse ngo ni abana b'abantu bakomeye. Abana b'abantu bakomeye mwigeze mubona abana bo kwa Habyarimana bambara ubusa ku gasozi? Mwigeze mubabona? Hari aho mwigeze mubona amafoto yabo? Hamwe twebwe ntitwari tunabazi. Ubundi umwana w'umuntu ukomeye ajya mu kabari gute? Akagezaho nawe yambara ubusa. Avuga amazina y'igitsina cye, avuga ukuntu ngo yashyushye umubiri wose, ngiko nabibonye giye nkumirwa. Kariya nakanyobwa bari bamuteze nka kwa kuri nababwiye ko imbeba bayitegura urujanga rumwe, kandi ureba ubunini bw'imbeba ishobora kujya kwihahira ikaba igiye igakora amafaranga burya yakwigurira ikiro cy'injanga, ariko urujanga rumwe akamashuka yiniga itaranarutamira. Hari bamuteze akanyobwa bazi ko avuye muri Amerika afite amafaranga, batereka tumwice. Bari baramubuze bamutega ibiyobyabwenge. Bira ni ibiyobyabwenge, ntabwo ari abana bo mu bakomeye. Bira nibyo biti ibiyobyabwenge. Uretse n'urumogi banywa na mayirungi barya, nabo ubwabo ni ibiyobyabwenge. Kwiyambura kuriya ni misiyo, ni mission baba bahawe ngo babone uko bazagufata wowe, berekana ko wari wakoze icyaha kiremere. None se ko babura kwica uwiyambuye bakica uwarebye? Tuvugisha ukuri. Ubundi jewe niba ngiye nkituma ku gasozi, wowe ukambona, ni wowe ukwiye kwicwa cyangwa akwiye kwicwa? Uretse ko n'uwitumye ku gasozi adakwiye kwicwa, akwiye guhanwa n'amategeko abigenga. Aha n'abanyamwanda niba ari no kwicwa aricyo gihano babonye, kuko inkotanyi nta kindi gihano zigira atari agafuni. Hakwiye kwicwa uwarebye cyangwa hakwiye kwicwa uwakoze icyaha. Kandi ibyo bintu ntabwo ari rimwe bibaye. Kuri Muhazi byarabaye, ngo umukobwa wari koga muri Muhazi, abantu bamubonye bari hakurya ya Muhazi bose barishwe. Ubundi abo bana b'abakire cyangwa abategetsi bajya koga bambaye ubusa, ubwo burumbo iwabo sicyo gikwereka se ko nta muco. None se abantu bameze gutyo bayobora igihugu koko kikazagira amahoro? Nuko gitera umwako birirwa bagihenera. Birirwa bagihenera. Nta mwana w'umwami wambara ubusa ku karuba. None se nta za dushe zibi wabo, nta piscine ziba mu nzu. Ibyo ni ibintu bikwiye gutuma abanyarwanda bapfa bagashira ngo babonye ikibuno cy'umwana wa perezida. Yaragiye kucyanika muri Muhazi se bari bakimutumye? Ibyo bintu bikwiye gusubirwaho mukabyamagana kandi mwivuye inyuma. None se nutamagana nk'ibi ngibi uzamagana iki? Umuntu akwiye kwicwa ngo nuko ngo yasangiye n'abantu ngo barasinda. Iyo bamwe izo bashoboye se bagiye babyara abo bashoboye kurera. Ese ubundi kuki hatakubiswe abasinze n'abambaye ubusa bagahenera igihugu? Wabonye ukuntu nta mukobwa bari guhena? Erega buriya ngo bari guhenera twebwe turi hanze ngo bari kudutera imyako, uretse ko nta uvumu w'Imana itavuma. Ni misiyo babahawe, bari aho n'abatera mwaku, nta abagome, nta muco bagira. Ariko ubundi abantu bahoze baragira inka, kari byo nyamvuga, bayobora igihugu gute? Babaga mu mashyamba. Kera iyo wasoreraga inka 10 uragira uruwa 11, nawe wasoraga ibarate, watangaga ibarate ryawe bakakubaka kwandika ko nawe uri inka ya 11. Tusigaye tuyobowe n'inka muri kiriya gihugu. ngo nabategetsi ba wapi bahehe? Umukobwa agatirika ngo agahena ngo n'umuntu ukomeye. Umukobwa abakobwa birirwa bajya kuvumba inzoga se mu kabari n'itabi. Abo ni bakobwa nyabake. Niba ari ukuraswa, hari hakwiye kuraswa bari abakobwa. Uriya musore yazize iki? David buriya yazize iki? Urubyiruko nongere mbahugurire namwe mubonereho. Ubundi we yarapfuye nyine byararangira twaramuhombye. Ariko wowe usigaye bakagomye kurebera. Nawe ejo ubugiye gutega nguje kurya umungara, ngo mwabyise umungara. Ikuzimu baharira umungara, hari hahindutse ikuzimu. Niyo mpamvu dushaka kugira ngo u Rwanda turuvane ikuzimu, turugarura ibuntu. Ariko we nguraza kurya umungara, bari abana mujya kubyinana nabo mwebwe murabazi, uri kubyinana n'abana b'inshira nibiziramire, n'abana bibiziramire. None se ko bari abakobwa nta numwe bishe? Kuki nta numwe we bishe ari bo biyambuye? Uwari moga kuri Muhazi abamurebye bose barapfuye, ntiyicwa uwiyambuye ubusa. Kuri Muhazi ko ari ikiyaga cy'abaturage, ni ikiyaga cy'umuntu. Yajyagamo yambaye nta piscine bagira mu rugo. Ngo mwasohotse ngo muvuye muri Amerika, muvuye muri ibyo bihugu murimo, ngo wagiriye ubuntu uriguraje, ngo waje ngo mu Rwanda ngo kuza gukorera ngo garuka urebe. Ubundi reka maze mbabwire abanyarwanda mwebwe mutaramenya inkotanyi.
cyane cyane mwebwe mwanavukiye no hanze mutazi uko ziteye. Ubundi ijambo bita kabarebe na garukurebe uze kubihuza, fata garukurebe uteranyeho kabarebe bihwanye no kukwica. Icyambere garukurebe sha, garukurebe aho tubagejeje, garukurebe wirebera icyo ubona, urakibona nyine. N'ubu ugarutse se uje kureba, niba ugarutse uje kureba nyine icyo ushaka urakibona. Ugarutse kureba iki? Uzi ko hari abanyarwanda bameze nk'impongo, impongo yivumbura mu gihuru ikirukanka nk'ikilometero, yarangiza igahindukira gahoro gahoro ngo igarutse kureba ngo icyari kiyikanze. Iyo ushaka kuyica rero uyitegera ku ndiri, kandi yarigenze nk'ikilometero ihunga, mu kanya ikagaruka ngo ije kureba icyari kiyikanze. Yakomeje ikagenda se yaribonye ikiyikanze kidafite imbaraga. Niko ko nzi yuko hamwe amategeko y'ubuhunzi muyazi, aho nyibukira ko nzi ko nta muntu ugaruka mu gihugu yahunzemo mu gihe icyo yahunze kitararangira. Cyo niko nyazi. Kandi ubakure y'igihugu wahunzemo nabura hirya y'ibirometero 500, niba mwibyibuka neza. Ibirometero 500 ku gihugu. Ibihugu byose byo ku isi wemerewe kubigendamo. Igihugu utemerewe ni igihugu wahunzemo, utemerewe kugarukamo n'igihugu wahunze mu gihe icyo wahunze kigihari. Noneho uragaruka ngo uje gusura kureba umwanzi wahunze. Gigo mujye mugaruka murebe rubyiruko n'abagabo batagira umutima. Mumbabare ntabwo ari ukubibasira, ariko turababaye. Erega iyo upfuye tuba dutakaje intwari. Erega iyo upfuye tuba ni ka gapfundikizo ka fanta nyine kazamara ingunguru y'amazi, burya agapfundikizo ka fanta kaba kavuyeho, amagarama yaragize bwa buremere bwa ya ngunguru burya bagabanutse. Ugarutse kureba, hasi ugarutse kureba bakubwiye yuko shitani bakubwiye ko yahindutse Yezu. Garukurebe nawe ugahita ushogoshera ukaza ngo garuku. Ariko kuki abanyarwanda mukunda gutegerwa kunda cyane n'ukubera iki? Inda, igitsina, abagabo cyane cyane urubyiruko. Muri kubona bari abakobwa basize ibirungo batukuje, ntumenye buryo urebye mu mitima yabo niho wabimenye. Bagira amaraso se aho hose, umwe ngo bajya bitagira amata. Ntabwo ubona ibyo bakora. Ibyo bakora ntabwo bibona. Ubundi bariya ni nk'abacanzi b'akazungu nuko mwebwe mutabazi. Umucanzi w'akazungu aho uzamusanga ku muhanda ari kukubwira ngo dore akazungu kararyamye, ngo nushyira hari 10,000 ndaguha 20. Uzahite wirukanka uzamenye ko wahuye n'amabandi. Icyambere, uwo muntu ugiye kukugira imbabazi ngo aguhe 20,000 ibindi 10,000 by'ubuntu, ubundi akora ni mwene wanyu mupfana iki? Wowe upfana iki n'inkotanyi ku buryo zikubwiye ngo garukurebe zizakugirira neza? Zabanje zikagirira neza se Nyiraminani wahasize, na Sebanani wahasize, na Nyiraneza wahasize, na Nyiramana wahasize, ukazumva ko aribo bakwitumiraho. Kuki uza gutumwaho n'urubyiruko rugenzi rwawe ngo ruri muri diaspora, utanazi naho bakomotse, utazi n'igihe bavukiye? Kuki batarohereza mwene wanyu wakize ngo abari uza ngo anakwitumire? Nta bene wanyu ugira mu Rwanda ngo bagura ati butwarakize, wadusiganye isayo mbi mwe none budufite 3, twari dufite inzu imwe muri Kigali dufite 4, mu Ruhengeri twari twafite ya yindi nayo twarayivuguruye, twaguze n'inka 7 ziri hariya, ubu runaka arangije kwiga arakora muri komine, ngo bene wanyu aribo baguhayo makuru. Ubundi izo mbabazi agacaka kugirira ubwo uzi ko mumeze nk'ababandi, mumeze nk'uko imishwi y'inkoko yajya kugaca ngo wagaca kayibundikire. Imfubyi irimenya, badusize iheru baraducucuye, babajwe nawe uri aho hanze. Ejo bundi ijambo Kabarebe yavuze muraryibuka. Kabarebe birasobanura ngo reka barebe ntacyo murabona. Kabarebe ibyo bisobanura. Kabarebe reka babone, reka babone. None bakavuga ngo garuka urebe kandi uzakabona. Garuka urebe uteranyeho kabarebe bihwanye bihita bihwana n'urupfu. Garuka urebe reka barebe bihwanye n'urupfu. Nugaruka kureba rero nakamunanura kabona. None se uwanze kumva wakwanga no kubona? Ntimwakumva niyanze kubona. Ubu nawe juri guteganya ngo gutega indege ukaza, n'ubu nuko ari corona muba mwaraje. Hari abazinga amadeyi ngo baratashye ngo bisubire ngo mu rwababyaye. Kera koze se bari bajyanywe n'iki? Babishatse kuvuga ko ntacyo wari wahunze, wari wagiye kuneka izindi mpunzi. Niba guhonda agafuni ngo ni tubatabarize. Tubatabarize mwarijyanye mu rwobo murureba.
Kagame navuga ngo nta bwenge tugira tuvuge ngo aradusuzuguye. Hari ibyo aheraho, hari ibyo ahera hadutuka, ahera kuri bamwe bibipfayo ngo baba muri twe. Ntimunyumve nabi, birababaje. Umuntu aragukubitira urutoki akabigusobanurira ko bakwiye kubakurikirana aho muri hose, warangiza ugatega indege ngo uje kureba u Rwanda, ngo barakubwiye ngo uzagaruke urebe. Ninde ubundi umurozi wese agira akarimi keza, baraza bakababwira akarimi keza aho ngaho muri hanze, bayatubona na abantu. Ukagenda ugasambana nawe ukuma ngo wabonye nzamagore, haragukubita uburozi bwa munyuza bwo kunyuzaho nturara. Koko turi gutegerwa kunda nk'imbeba. Niriya mbeba twabonye ukuntu yagize ubwenge yirinda imitego. Kuki mwebwe mutirinda imitego banyarwandakazi? Ariko abanyarwanda bazima mureke duhaguruke. Yego duhagurukire rimwe. Erega ikintu kibabaje ni nuko mugira ubwoba bw'ubusuriya mugabo yararangiye. Icyambere afite ubwoba. Umuntu ugira ubwoba rw'abana bavukiye hanze ejo bundi, kandi kose kikubisa asagira. Ahubwo habuze abantu bahaguruka ngo tugende. Haguruka nanjye mpaguruke. Hari icyo wakora ibintu bigahinduka, nongere mbikubwire. Ariko nukomeza kumangamanga mwe baje kuvuga ngo uzagaruke urebe, uragenda urabibona kabare barahari, arakwereka aho yahaye ngo nabanga nikise. Ubwo se urabona uri intwari kurusha ba Rwigara bafatanye igihugu, kurusha ba Kayumba Nyamwasa. Ubwo se wowe uri igiki? Mwigeze mukorana nabura? Wowe mwigeze munakorana? Mwavanye hanze warangiza ukajya kumumangamanga inyuma ngo waje kureba ikise? Uri kumushinyikaho amenyo afite ibibazo by'uko muri kuvuka muri benshi mwanga mukabarusha umubare, kwejo muzabahinduka mukabakura ku ngoma yabo y'igitugu, mukabakura kuri Karinga. None ngo uragiye ugiye kureba. Mbese urabona gufitiye imbabazi buriye? Ngaho nimuhaguruka mumanuka mugende mujye kureba. Ziriya ngona yoroye ntabwo ari inka zo guha abaturage cyangwa ingurube, ni izo guha abanyarwanda, cyane cyane kandi b'abahutu. Banzu nabyumve neza. Dore ko iyo umuntu abivuze muvuga ngo umuntu azanya amoko nkaho kuvuga amoko ari icyaha. Arabaniga kubera kubura ubwenge, arabaniga kubera kusamara, arabaniga kubera bamwemera gatoya, baraza bakabigisha bize icyo bita siyasa. Ariko ntabwo ari siyasa imivugwa mu Giswahili, ni imwe siyasa y'uburyarya, siyasa ya ujyangiri. Bafite siyasa y'ububeshyi bwuzuye 100% karimi keza. Abantu bagiye babatwara twebwe tureba ngo ngwino ngo hano kuri komini ngo ni ikintu usobanura ahita ugaruka, ngo humura ngo ukwirirwa wambara n'inkweto ngo ukwirirwa nakarangura ahita ugaruka. 27 irashize abo bantu ntibaragaruka, baracyasobanura ibyo bintu. Ubwo araza kumbaza ngo bari hehe? Nawe nujya ugiye kubasura uzajya kubisobanura uzabasangayo. Ngo ngwino urabisobanura ngo nakantu gacyango bagutanzeho umugabo ngo ngwino ngo urabisobanura. Baragarutse se abicwe muri stade Butare ngo bagiye kureba Kanyarengwe ngo na Pasiteri Bizimungu kuri stade Huye Butare. Bagiye kubareba n'ubundi ngira ngo haracyarimo inama. Ngira ngo inama iracyarimo ntirarangira, baracyabareba. Kabarebe reka barebe rero numanuka uzabareba. Mwebwe murazitiranye ntabwo muzizi. Zikwica zabanze kukuganiriza, zikaguha icyo kunywa, zikaguha icyo kurya, ugapfa utazi ko ari bute. Kandi ukabanza guhamagara n'abandi wasize inyuma ngo nibaze ngo wagiriwe neza, ngo barakwakire, ngo warubatse amazu ngo rose ngo nta kibazo, ngo mutaye mu rwababyaye. Mwese mwabara kwirundanya, ushaka ubundi ubushishi abutega igufwa ririho amavuta. Bwose iyo umaze kujyaho rero nugufata igufwa n'ubushishi byose ukajugunyana mu muriro. Mureke gutegwa ibyo kurya nk'imbeba bategura ujanga. Abanyarwanda mumenye ubwenge. Abagabo barahagurutse, abicanyi barahagurutse, barashaka kutumaraho bakoresheje uburyo impande zose. Mwirinde abo bakobwa b'inzaduka. Shaka umugore wawe umurambagiza, umuzi wavukiye aho ngaho, umuzi mwakuranye mwahunganye, uwuzi urambagi. Ubundi kera umuntu yarambagizaga urugo, ntabwo yarambagizaga umugore. Urambagiza umuco. None urubyiruko mwebwe mwashize ngo mwarebye nk'ibizungerezi, muraza gushaka n'amagini. N'amagini arari muri kiriya gihugu. Kadiraka uzabaza uburyo yahiye twari turi Kigali twebwe. Habaga amagini ateye ubwoba naho bita za Casablanca za 97 n'umunani aho ngaho batari za 2 gushyira za 2. N'amagini arahari. Baraza mukabyinana nayo ngo mwabonye abakobwa. Urashiduka ushituwe ngo nakazi kakubeshya akazi k'umunsi nk'akabampora iki, ubampora iki ntafite acira nayamira.
Rucagu Boniface yirwa yambaye imyenda iriho Kagame wagira ngo igihe cyose bahora mu matora akanura nk'igihori cyafashwe n'ubudodo bw'igitagangurirwa. Buriya wabonye igihori murakizi. Igihori ni agasimba kanini kakaruta igitagangurirwa kakirusha n'imbaraga. Igitagangurirwa gihwayaringa utudodo tungana urwara. Igihori iyo kiguyemo nikivamo. Kego turi gufatwa n'utuntu n'ubudodo bw'igihori Kagame agenda atega. Amini ubudodo bw'igitagangurirwa kandi twebwe turi ibihore. Narabwiye ngo imbogo ni nini ariko ifatwa yicwa n'intare kubera ko ibura ubwenge muri za mbaraga zayo. Ntabwo imbaraga dufite dukwiye gupfa nk'ubushwirire. Icyo kimenye mwene data, kimenye mushiki wanjye munyarwanda kaza uri hose, ndaguhugurira nguhanura ngo imbaraga dufite n'amafaranga dufite ku isi ntabwo dukwiye gupfa nk'ubushwirire. Kiriya gihugu nidushyira hamwe turacyambura karinga nko guhumbya. Ntabwo dukwiye gupfa nk'ubushwirire. Tujye tugira ukuri, duhaguruke. Umuntu arababikamwe ubwoba. Nabwiye ngo uriya mugabo nta biro 70 apima, ntabwo abyuzuza, ariko yakanze isi yose. Kereka umupimanye na Ntibare wenda yabyuzuza, ariko nkana abagabo b'ibiro 120 110 bose barenze isi. Twese twahamutse wagira ngo kweri. Haguruka mpaguruke dushyira hamwe. Ikindi ubagifite Rukigana Nduga abakifite nongere mbagaruke. Uwumva akifite we ararye ntame. Gihe nigeze kubona abantu bahiga mbagendamo nangiye guhiga nkiri umwana ntangiye kuba urubyiruko myaka za 16 njyana n'abahigi bakuru. Amategeko y'abahigi yo bari guhiga inyamaswa nta muntu ugendana umunyu. Ubutumwa nubwo nigeze kubutambutsa reka nongere mubabwire. Nta muhigi ujyana umunyu agiye guhiga bagufatanye banakwica. Icyambere ubateye umwako. Icya kabiri nta muntu ujyana umunyu w'inyama atarabona. Wowe ushaka Rukigana Nduga ukiri mu bya Rukigana Nduga ukumva ari byo wubatseho ko twamaze kumenya ko ari inyungu zawe ku giti cyawe nta bitewe n'impamvu zawe bwite n'ibyo wubakiyeho n'ibyo wabonye ko nta wundi muntu wakwemera utazanye iyo turufu. Iyo ni inganda 3 amakarita ndayazi uhereye kuri Bwana ukamanura ukageza kuri inganda 3 iheruka. Inganda 3 nta nahantu igirya kereka mu wabane. Iyo ni inganda 3 uri gukoresha. Kuko icyambere wowe uri kujyana umunyu kandi inyamaswa itaraboneka. Niba uzi ko Rukiga yawe hari umumari gufitiye ubuyiretse niwo munyu uri gushaka kutwitwazamo hagati yacu. Uwo munyu ubuwuretse uwe kutuvangira utadutera umwako. Hanyuma nitumara kubona inyamaswa twayigaritse uwo munyu uzawuzane nyuma tubanze twumve ko atari igikukuri. Tubanze twumve yuko uwo munyu atari igikukuri tuwugenzure kuko si wowe utegeka abanyarwanda bose. Kuki abanyepolitike mwishaka kutuyobya? Mwishaka kutuyobya nawe munyarwanda wiyobeshwa. Abanyepolitike bikuyobya uko batuyobeje twebwe mbere turakuzi. Niba wowe unavutse na nyuma ariko wikurikira abanyepolitike bari mu bintu bya Rukigana Nduga. Kurikira abanyepolitike bafite umurongo muzima n'inama nzima bifuza igihugu cy'abanyarwanda bose kigizwe n'intara uko zaba zingana kose, kigizwe na perefegitura uko zaba zingana kose nkuko zanahozeho, n'amakomine n'amasigiteri n'amaserire nkuko byahozeho, n'amanyumba 10 nkuko byahozeho. Apana ibintu byo gushushanya. Muri kudushushanya mugashushanya abanyarwanda mukabumvisha Rukigana Nduga. Rukigana Nduga ntabwo byazatuma tubona gakondo. Byigumanire n'umuryango wawe, ujye ubyigisha umugore wawe n'abana niba ubafite. Ubigishe ko muri abanyenduga muri n'abakiga cyane, ubigishe cyane bo bonyine. Ariko niba kwemerera muzagende mwifatire wenda nka segiteri yanyu ntabwo tuzayibateramo kubera ko muzamwarwanye ubukiga bwanyu bugatuma mufata segiteri kubera ko babatinye ko muri abakiga. Nawe munyenduga nugenda ukarwana ugafata umuryango wawe ukakumvira mugafata nka serire kubera ko muri abanyenduga Kagame yababona gahita batinya akava mu nzira akaba nka serire ntawe uzayibateramo. Ariko niba mwemera ko dushaka igihugu twese hamwe mubanze murambike iyo myunyu hasi. Ibyo bikurukuru mubirambika hasi. Iyo myunyu idakora, iyo myunyu ntabwo ikora ahubwo iri gutuma ibiryo bijahuka bigacika amazi. Umunyu wawe warakayutse. Umunyu nta muntu ucyukeneye mu biryo.
umunyu ntabwo tukiwukeneye muri politike. Ibyo birungo byarapfuye, byabaye expired, byataye garanti. We munyapolitiki ukiri muri ayo manzaganya n'ayo matiku, jugunya hasi ibyo ufite mu ntoki, ndavuga mu bitekerezo byawe. Nta munyarwanda n'umwe uzakumva, n'uzakujya inyuma azaba ari kujya inyuma ya Sagihobe. Njye ndakikubwiye nk'umunyarwanda umaze kureba ingaruka mbi zizanwa n'ayo matiku n'ayo manzaganya. Izo nkweto wambaye, ngurundi rugero, izo nkweto wambaye waziguze kubera kuzikunda. Izo zawe zigikara na ziriya zuriya z'umuhondo na ziriya za nyira runaka zitukura na ziriya z'icyatsi kibisi n'izuriya z'ibihogo na ziriya zirimo amabara, zose ntizisa, ariko zose zitwa inkweto. Icyo zidukingira ni umwanda, amabuye no kudukorera isuku mu birenge, ariko zose zitwa inkweto. Wishaka rero ko abantu bose bambara inkweto isa niyo wambaye, kandi twese iyo umumaro wazo urangiye tugiye kuryama tuzivanamo. Narimvuze ngo iyo umumaro wazo urangiye tugiye kuryama tuzivanamo. Ufite iyo umuhondo ayivanamo, n'itukura ayivanamo. Perefegitura yose uvukamo ni mu gihugu cy'u Rwanda. Ntabwo rero habayeho perefegitura hatarabaho igihugu. Mbere yo kujyana umunyu, mbere yo gushaka perefegitura, abanza ushaka igihugu, kuko ntabwo perefegitura ya Rukiga na Nduga zabayeho ariyo Byumba n'agace gatoya ka Gitarama byabayeho, nta gihugu kiriho. Banza ushaka igihugu, nitumara kukibona hanyuma uzatwereka ubwiza bwa bya bindi washakaga turi hanze. Nitubona bikwiriye tuzabikwemerera. Twebwe se twanze ibyiza nta bwenge tugira? Ntabwo dufite ubwenge. Wowe banza ureke urambika uwo munyu utagikora hasi, niba wumva ushaka ko dufatanya. Kandi numva utabishaka, tugiye kuguhagurukira tukwamagane nk'umurozi w'ibinyoro, nk'umubembe. Wowe uzana Rukiga na Nduga, tugiye guhaguruka tukwamagane nk'umurozi w'ibinyoro n'ibibembe. Ntaho ubutaniye na Karinga. Ni muri bimwe mu bidukerereza. Kabone yaba bavuga guti ni muze tugende. Ese iyo Rukiga yawe niba wumva uyishaka, uyihagazeho, uyitsimba, rero niba hari umumaro igufitiye kuruta kubona igihugu, genda uyifate yose wenyine uyitware. Uyitware ariko wijyane wenyine n'abakuri inyuma. Nawe Nduga we ugihagaze kuri Nduga, fata abanyenduga bawe mugende muyifate muyijyanire. Natwe tuzafata hasigaye. Ariko mutuvaneho akajagararo n'induru. Mureke kuyobya abanyarwanda abanyepolitike, mureke kuyobya abanyarwanda yemwe banyamashyaka, mureke kuyobya abanyarwanda yemwe abikora ku giti cyabo, mureke kuyobya abanyarwanda uko ibintu twabirambiwe. Nitubabwira ngo ibi bintu twabirambiwe, niba turi kwamagana intozi hakaza inzukira, zo turazireka. Inzukira murazizi? Cyangwa tukirukana inzukira hakaza inshishi. Turi kwamagana ibibi twakorewe, mukazana ibisa nabyo ngo nuko bizanywe na bene wacu dusa. No, ikibi ni ikibi, tutitaye ku wagikoze. Twebwe reka tureba ingaruka z'ikibi twakorewe, ntabwo twita ku wagikoze ko ari mwene wacu, kuko twe icyo kibi wagidukora uwo ari we wese kiratubabaza. Aho cyaturuka hose ntibikibuza kutubabaza ngo nuko cyaturutse kwa mwene wacu, kuko ducura bufuni na buhoro nabakubwiye ko atari abazungu n'abanyarwanda. So niyo mpamvu rero wowe ubwawe ushaka impinduramatwara muri kiriya gihugu, haguruka kandi uhagurukane ukuri, uhagurukane igihosho bita ukuri. Igihosho bita ukuri kujya kuvana abantu mu bibazo. Igihosho cy'ukuri kivana abanyabwoba mu myobo. Igihosho cy'ukuri kivana abantu mu ipfunwe. Igihosho cy'ukuri gituma abantu bamenya ko hari abantu bavugisha ukuri, abandi bakamenya ko hari abanyakuri. Iyo dukomeje kwimikaza umuco w'ubwoba, abantu nabo tubyara bavuka bazi yuko kugira ubwoba ari wo muco w'igihugu. Abantu bose barakura baramya Karinga, bayikomera amashyi. Intore izirusha intambwe nta ntore yica. Ziriya ni intorezo. Nta ntore yica. Ubwicanyi muri kiriya gihugu, turamagana ubwicanyi muri kiriya gihugu, turamagana ubwicanyi, turamagana ubugizi bwa nabi, turamagana uburozi. Nawe ubashyigikiye, nawe turakwamagana. Nudahindura ngo wihane uve muri ibyo, ubireke, uzajyana n'ababikora bose. Kuko nabonye ikintu cyose kigira iherezo munsi y'ijuru. Nabonye ibintu bigenda nka nyomberi, nabonye abagendaga n'indege bagenda n'amaguru, nabonye abagenda n'amaguru bagenda n'indege. Ibintu rero byose bihinduka mu kanya gatoya. Amazi aba yarakonje mu kanya ukabona ari kubira
kubera ko bayacaniriye. Hari ibintu bigiye kuza gucanira ba bantu baducaniriye kandi bigiye kubacanira kandi nabo bizasiga mu bantu babigizemo uruhare. Genda bibabwiye ni mu bure guhindura gahunda. Munyabwoba ahantu uri hose haguruka kanguka. Ibyo ukora byose tekereza igihugu cyawe uhaguruke dutahe. Ese urabona abazungu ntabwo bazagucyura. Abazungu bo bibereye iwaberega. Ho birabura baho ngaho ucumbitse muri ibyo bihugu by'abirabura nabo bari mu gihugu cyabo. Kandi uzumva amazina bakwita. Burya nubwo ufite udufaranga ntabwo bagufata neza nkuko bafata abakavukire. Hari aho bagira inama yabo y'abakavukire ku buryo impunzi wowe utahagera mukaza kugira inama akaza kuba indi ya kabiri y'umwihariko. Kuko we ntabwo uri umunyagihugu. Hari n'amabanga batakubwira. Mureke tuve mu Egiputa dutaye iwacu Kanani. Igihugu cyacu kirahari. Nta mpamvu tukirekera ingunzu ngo zikomeze zikiribate. Ingunzu ziri kuturibatira igihugu zari imizabibu zaravuruguse zarononye zaranduye imiceri zitera imigano zaranduye imyumbati zitera ngo shira umuteto zaranduye imyumbati zitera ngo indabyo abantu barazirya. Zishe umwana w'umuntu zimakaza ingaryi. Amamodoka aratonda umurongo ari 200 ngo bagiye kwita ingaryi kugira ngo hoteli y'umwami w'umugome za hoteli ze zijya imbere. Iriya ngoma ni y'abanyeshyari niyo utunze telefone nini bakubaza aho wayivanye. Je nigeze kunywa nkinywa inzoga nigeze kunywa mitsingi enye ari mu gitondo mu masaha nka 4 ndi kumwe n'undi mugabo tuzinyweye umwe anywe 2 raporo itigera kwa komanda wa polisi ngo twazintumva ramamagaye ngo twazinutse ngo tunywa ngo mu gitondo ngo amafaranga ngo twayakuye. Nkibaza niba ndi kunywa amaraso yiwe biranyobera. Mwebwe mwaheruka kera bamwe unanywa byere bakubaza amafaranga wayakuye. None ngo muragaruka kureba ntabyo mugaruka kureba ahubwo ni murebe icyatuma dutaha. Mureke turebe icyatuma dutaha naho kugaruka kureba tuzagendera imwe tugiye kureba igihugu cyacu cyabaye icyacu natwe. Haguruka hagarare nanjye mpagarare nabari abahaguruke bahagarare nababandi batabyitagaho bahaguruka bahagarare. Wowe wumva yuko bitakureba hari abandi bireba nta wundi bireba ni wowe kuko icyambere ni wowe Munyarwanda nta wundi gikeneye ni wowe nyiracyo ugomba kukisubiza nkuko nabo baje bakitira bavuga ko bashubijwe inyuma nyamara uretse yuko n'uburyo bagomba gutaha amatari bwo bakurikije nawe urabizi. Cyo bashakaga warakibonye niwe bashaka kutaba muri kiriya gihugu kandi babigezeho. Ariko haracyari inzira nyinshi zo kunyuramo, haracyari amahirwe yo gutabarwa, haracyari uburyo twakora kugira ngo tubone igihugu cyacu. Ni wowe rero munyarwandakazi ndi kubwira haguruka niwe munyepolitike wikora ku giti cyawe. Abanyamadini mwebwe ndi kubwira nukuri muhagurike mureke duhaguruke twese hanyuma duharanire urwatubyaye. Kandi guhaguruka buriya kwawe no guhaguruka kwanjye n'ukuri bifite umumaro kurusha ibindi byose. Ubu dufite abanyarwanda bari mu nkambi zimwe na zimwe cyane cyane zo muri Uganda bari gutanga amafaranga ya ruswa ngo bazajye i Burayi. Muri iyi minsi bahuye n'abajura barabiba ngo bazabajyana i Burayi. Bamwe nababaje neze i Burayi niho hari gakondo yawe n'abariyo bagiye kuvayo wowe uri gutanga amafaranga uzajye i Burayi. Abantu bari guhunga aho bazatura ahubwo bakajya bakimukiraho bazirukanwa. Mureke gusenya aho muzatura ngo mwubaka aho muzimuka. Izo nzu muri kubaka hanze nibyo bikorwa muri gukora hanze. Umunsi n'umwuka bisiga nta kintu na kimwe ufite. Ahubwo ufite ubwenge gira uko bigenza dutaye muri gakondo. Ibyo wubaka aho ngaho ni umwanya muto ukabura bakabikwaka kuko nibyo bategereje. Nayo mpamvu ubona bakwihoreye bakuretse kuko aho uri kubyubaka nyine hari amapine se ariho ngo uzabitegera indege. Barakwiwe kuko ni ibyabo. Ariko ibyo byose bikwiye kutugira umumaro mu gutanga mu gihugu cyacu kandi tugahuriza hamwe kugira ngo tuzabone uko tubona imbaraga. Uzi gukata icyondo azakata icyondo, uzi gutera imbariro atera imbariro, uzi iyo bita guhunika icyondo mu mbariro ajya ahunike, uzi gushampa shampe hanyuma inzu izuzura. Cyo mvuga muracyumva. Mureke twubake. Iki ni igihe cyo kubaka. Ni wakati wa kujenga. Ni igihe cyo kubaka. Ni wakati wa kujenga nyumba. Inzu yacu ni igihugu twataye cyarasenyutse habaye amatongo. Abantu barahangayitse, abantu baravuga barategeka ibyo baza kuvugwa ku munsi. Umuntu arabwira ngo uyu munsi nguza kuvuga amagambo ameza atya, uyu munsi kuri YouTube utangaza ibi, kuri radio uze kuvuga ibi ngibi. Ariko ureba
genda babwira ngo muhaguruke tugende mukagira ngo ndababeshya reba ubwo bafite bwonyine ubundi abahe ubuhagurutse ngahaguruka abana ubwo bayabukizwa ni byonyine puresha yamwe arwaye umutima ubu ngubu shitani yarwaye umutima kubera ko ifite ubwoba bw'abantu yahemukiye erega ubugome nabwo nindi ntwaro inesha umwanzi ubugome umwanzi akomeza gukora nabwo bumutera ubwoba bigatuma acika intege muri rwo gucika intege ruhaguruka nanjye mpaguruke ariko ibyo uvuga ngo uragaruka kureba ngo bakwesikorotse mwene data rubyiruko mwitonde kandi ibintu byo kugenda mu bubari cyane mu byitondere afite uburozi bwinshi barabutangatanze mu kugenda mu bubari ngo umuntu aragusohokanye bafite ukuntu bapakinga amazi bita inyange bakaba bafite umuntu bayateguriye hariho kasinye ku buryo amazi byanze bikunze aza mu minota 5 bupfuye pfa gusomaho gusa iminota 5 bupfuye mu bintu by'utubari muhagende gahoro mufite ubwenge kandi mwitonze ariko ufite mu mutima ufite intego yo kuvuga ngo ndashaka gutaha ibintu by'utubari uzanywa nitugera iwacu humura baracenga ku nganda baracenga none tutazongera uzajya kunywa wabutunda yo kunyundo mu bahiri ntabwo uzi ukuntu yaryohaga songera uzajya kuri burarirwa nakubwira iki ariko ngwino dutaye bishyiremo akabaraga nta wundi ni wowe ndi kubwira ese mbwire ndi cyumva yaravuze ngo ibi ndabirambiwe ngo ndambiwe ibi birambiranye nyabusa ntambiwe birambiranye ibintu birarambiranye muze tugende ibintu n'uwatubona yaduseka abantu tungana gutya amafaranga bagiye kwatwicira hejuru nk'uwicira inkware mu magi oya hagiye banga ureba se bari bayafite bakurusha n'amafaranga hari wagarutse se ejo se nawe niba gutwara akongera bagatwara n'uriya muturanye hari abasigaye iki abasigaye ntiduhinduka impehe erega uko bucya uko dutinda mu butayu niko karinga irushaho kudupangira imigambi mibisha haguruka rero nanjye mpaguruke kandi ikintu cy'ubwoba mukivanemo umuntu wese azapfa Kazimiriza wozo bane yacanze ngo guture monde kataveri nubundi n'ubusanzwe bari kuzapfa ariko pfa nk'intwari waba usize nkuru kimusozi isumugano wabyumvura aho ni wabugiye wari ruvumwa ugasanga dusigaye tuvuga ngo cyakoze yakundaga indaya mwakundaga byeri icyo ibyo ni ibintu murakwiye kuvuga ngo aryaga amasahani 2 y'ibiryo oya dukwiye kugira ibintu tuvugaho kandi by'ubutwari nubwo wapfa none ariko ugapfa hari abantu bohoye haguruka duhaguruke bahaguruke tugende abagore n'abana bacu mwambabariye mukegera hafi nkakwereka ukuntu tugenda kabisa ngo nkarya ngo ararasa we yarasa kamushirana nese masasa arashisha ntajya ashira hari indege zikiguruka se ngajya kuzana ndi hanze ntabwo yajya ngo ashire ntabamutega zabaringa akarara zirasa ijoro ryose tukamufata mpiri twamuteza ibintu by'ibipupe uzi ubwoba agira nubwo wamutega nubwo ishati wazambika insina yazirasa ubwo bafite mwebwe ntago mubuzi yamara gushira ukwira tukamushyikira ariko haguruka hari uburyo bwinshi bwakoreshwa ubundi sabo yica nta nuwarwanye muri bo muretse tukagenda akagira abo yica ariko turi ku ntego turi kuri objective yo kujya kumufata ubundi abapfa nibapfa nyine abasigaye bakamufata none ubundi ko bapfa nta ni ku rugamba hamaze gupfa bangana iki hoya tuwache maneno tufanye kitendo kwa haraka tuve mu magambo tujye mu bikorwa kuko nitudashyira mwakabaraga mu bikorwa we ibikorwa byiwe by'ubwicanyi n'ubuhotozi bya gishitani arabikomeje kandi arabandanije wowe amazina yawe arayafite ayangira nta mazina adafite abantu bose azaho bari koranabuhanga rifite ngo yawe n'ababisirayeli byo kureba aya matelefone byose ntabwo adafite uretse ko gusa hejuru y'imbaraga ziwe hari izindi mbaraga ziruti ziwe nizo twitwaje niyo mpamvu tudatinya rero witinya kuko hari izindi mbaraga natwe dufite ziruti ziwe kuko kubwiwe nta nubwo tuba tukiriho ngwino rero banguka tugende tugire icyo koze koko yewe uragira ugaruka uba rujoro kasuko turagukumbuye ndirimo ntabwo yizi koko mu mahanga nubwo haba heza hate nta gihugu cyaruta igihugu kiwanyu ngwino kwigende tujye kongera kwicare kuri gakondo wongere wicare uneze gucira abana bawe imigani bamenye ko ufite iyo uvuka hajye munsi y'urugo bakure wa mwumbati bateme cya gitoki
bafate ya sake bayibage muri zimwe woroye, ibintu byose uri kugura bindi uri kushyira muri firigo, uri kurya ibintu nawe utazi iyo biva gusa kubera waracanganyikiwe. Ariko ngwino dutaha iwacu, kuba iwabo w'umuntu biraryoha. Murakoze rero kumva izi nama n'ubu butumwa. Reka nsoze mbifuriza kumva no kumvira. Kubyumva ntiwumvire nta mumaro byakugirira, ahubwo byazakuzanaho ingaruka yuko wumvise ntiwumvire, ntabwo byazabuza umwanzi kugusanga aho uri. Ariko kumva, niba wumvise kandi ukaba ugiye kumvira no gushyira mu bikorwa, cyane cyane wumvire kudakwiye gukurikira impyisi ngo yigiye inyuma ngo utekereza ko yaba yarahindutse intama. Nubwo yakwambara amashuka y'umweru, iba ari impyisi mw'imbere, iba ari impyisi. Muramenye rero itabamara, muramenye rero itatumara, ahubwo natwe tuyimare.